masezerano wari kure ya masezerano namziringiro namba twari dufite namziringiro namba twari dufite ariko ayo maraso yatwunze n'Imana ayo maraso ya Yesu nayigiciro mu maraso yose niyo y'umumaro niyo y'umumaro amaraso ya Yesu niyo y'agaciro amaraso ya Yesu niyo y'agaciro amaraso ya Yesu niyo y'umumaro aya maraso niyo yatwunze n'Imana amaraso yose niyo y'umumaro Yesu gazaza, Mwami wanjye ndagukumbuye.
Ah, yeah.
ati hahirwa abagwaneza kuko ari bo bazahabwa isi hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko ari bo bazahazwa kandi hahirwa abafite imitima iboneye kuko ari bo bazabona imana amen Yeah.
azamushobora n'ingabo zikuzimu zakuruka ntacyo zizamutwara arashinganye azamushobora Thank you.
Ibiguruka mu kirere, ibitambangira mu mazi, ibime
Ariko ni inzira ijya mu bugingo
Come on.
Sing.
aki akiwa hapati uzao atafanya nini? Mwenye haki akikosa anayependa sana atafanya nini? Mwenye haki akichukiwa na rafiki zake Tinze, você vai arrumar e tirar. E chorou muito.
bicuku umva urusaku waraje ese nyumvise iby'abakobwa icumi bajyanye amatabaza yabo umupatinde bose barahunikira ijoro mu gicuku umva urusaku nk'umumaraje Yeah.
Menya rwose niyo mavu ijambo ritarabakuru rimirwanje naragira icyo mvuga wowe uba wabimenye ngo simbere n'inyuma unshyizeho ukuboko kwawe ngo simbere n'inyuma ngo simbere n'inyuma mami unshyizeho ukuboko kwawe Show what it is.
gitabo chawe harimo Lilian Kabaganza handitsemo ari ni Gahongayire mu gitabo cy'Imana harimo Munyakuri Prosper handitsemo umuhanzi Geraldine harimo ayabagabo Barnabe mu gitabo cy'Imana handitsemo Kaburu y'Umuga Innocent harimo Sengige na François mu gitabo cy'Imana handitsemo Israel Mbonyi Richard Ngendahayo handitsemo Alexis Dusabe mu gitabo cy'Imana harimo Usenese Nice Mami Esperance Cindy Kubwabo RRC harimo Sandrine Sheja simbashije kuvuga amazina y'abantu bose nawe shyiraho ayawe mazina mu gitabo cy'Imana harimo amazina yawe yavuge cyane n'ijwi rirenga amazina yacu twese ari mu gitabo cy'ubuzima amazina yawe nawe yasiba wabishobore kerete wowe ubwawe ni wowe wayasiba kubwa imyitwarire yawe itari myiza ariko ndakurahiye witwaye neza Shimisha umutima wanjye wose imbere y'ibigeragezo.
rukundo rwawe Yesu cyangwa se ngacikanye kugukurikira Yesu uri wanjye kugukurikira Hasaga n'ibirimi by'umuriro mu kanwa ke
havamo inkoti ibyaye ifite ubugi impande zombi. Umusatsi we wasaga n'ubwoya bw'intama bwera, ibirenge bye bimeze nk'umuringa w'umuteke, mu maso he hasaga n'ibirimi by'umuriro, mu kanwa ke havamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi.
muriro abanyegiputa bagusuzuguye uyu munsi ngukuyeho umutwaro bangushyize ku bitugu mwana wanjye mwana wanjye ruhuka nakwambukije ngukuye uburetwe bwa farawo ngujyanye mu gihugu cy'amasezerano ngukuyeho igisuzuguriro abanyegiputa bagusuzuguye ngukuyeho igisuzuguriro abanyegiputa bagusuzuguye uyu munsi ngukuyeho umutwaro bagushyize ku bitugu mwana wanjye ruhuka ndakwambukije ngukuye kamya no go yoro dali yusuye ariko uhumure nzayikamya no go imere yawe hari nyanja imanda nimanda nimisosi mire mire inyuma yawe ningabo namagana kakoro ariko uhumure nzakwambutsa humura nzakwambutsa ugaraguwa nge humura nzakwambutsa nzakumugisha nzakurinda urugongo rukomeye nzakumugisha nzogeze izina ryawe abana bawe ntibazicwa n'inyota kuko uri uwanjye ibihe byose ntuzacogora ngufashe ukuboko kw'iburyo kandi ndagukunda ntutinye naragukunda naragucunguye wambereye inkoramutima uruwo kwizera wishimye ndagukunda umugisha uwo musozi kirahagije noneho cyamika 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 wirinde ugire umwete wo kurinda umutima wawe bakwibagirwa iby'amaso yawe yiboneye byakumva ku mutima wawe iminsi yose ukiriho ahubwo ujye ubimenyesha abana bawe ujye ubabwira ko Imana yagukuye mu buretwa bwa Farawo ubimenyesha umusukuru n'ubuvivi bwa
nsanga mahoro Ujyo bimenyesha abana Yugira abana ineza y'Imana Ineza yayo yagukuye mu gihugu cya Farawo Ineza Imana yagukuye mu byaha Ujyo bimenyesha abantu bose Ujyo bibwira abantu bose ko Yesu akiza Igihe yavugaga Shikana
bashimye dose turabyumvise tujye kumusanga natwe musingize tuti wongari turabashimye dose turabyumvise tujye kumusanga natwe musingize Yesu abihanaguza umusatsi we
mishya. Yesu ni we karura, akiza indwara zose ni mwiza.
Yesu niwe garura Ibzana niranya byose arabishobora Yesu niwe garura Yesu niwe garura Nuko niwe garura Umwami wanje niwe garura Ngwino musangire garura Ngwino mubwire Zose zananiranye ufite ububasha bwo guhindura
ngombwa kutubesha mu aho ibikira by'ibiribwa byazavuka cyane ufite ububasha bwo kutubesha ntabwo badufite ntabwo badufite ufite ububasha bwo gutegeka twamenye ko bakwiringira ubabeshaho mu buryo butangaje ntabwo ibikira by'ibiribwa byazavuka ufite ububasha bwo kutubeshaho Oh,
kimwe abona umukora ku maso arahumuka na muntu numwe wari kubishobora akubere imana koko wowe ushobora ibyananiye kandi akubere imana koko wowe ushobora ibyananiye anko Shawara, ibzana niye dadi. Wageze kukidendezi. Uhasanga umuntu warurwaye imyaka myinshi. Kuko ububasha bwawe urategeka. Uti ikorere uburiri bwawe bigendere. Wasanze baritima yo mu nzira. Ari impumyi nta kintu na kimwe abona. Umukora ku maso. Aha!
amasura atandukanye waremye umuzungu uremu mwirabura mukuremu umuntu mana we wakoze umwihariko waremye umuntu muremure uremu umuntu mugufi utanga amasura atandukanye waramye umuzungu uremu mwirabura Kurarenze, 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 mana, kurarenze.
wangezeho ansohora ndi mu mwuka aramanukana angeza mu kibaya cyari cyuzuye amagufwa yumye ukuboko kuwiteka kwangezeho ansohora ndi mu mwuka aramanukana angeza mu kibaya cyari amagufwa yumye ay amagufwa nayitu ya Israheli babuze ibyiringiro byo kubaho uwiteka abagarutseho ongere ubeho ay amagufwa nayitu ya Israheli babuze ibyiringiro abasha gusubira kubaho ndamusubiza nti mwamuwiteka ni wowe ubizi maza arambaza ati mwana w'umuntu mbese ya magufwa yabasha gusubira kubaho ndamusubiza nti mwamuwiteka ni wowe ubizi ni wowe ubizi I am
mama.